Reba, ari kunkura mu bintu. Emery, Emery, waretse kunkura mu bintu ko atari ibyawe? Brian yarambwiye ngo njye mbirinda. Kandi ni izina ry'Imana, nzamwereka iyi videwo, ni ukuri. Kandi ate se wantumye ngo njye nkurindira ibintu? Iya, none se kubirinda ni ukunkura? Emery, ngabanya ubwo icyo ese gifuri. Nshaka kubikoraho. Unoze urashaka? Nagushyiraho ingufuri. Eh. Reka urasarinde kuri intoki nigendere. None se wigende kuri kunkurakora wowe? Ibyo mbona. Yeah! Emery, Emery, mu kibuno, ariko Emery, rindira, ndashaka kuntinya noneho kubera ubwo ndashaka kuntinya. Uzi ko mbizi byawe kubera ubwo kuntu uri kunkorakora? Reka, ndashaka ibintu. Ngareka turafata videwo. Nta kibazo. Ngaho. Tuzakira ibintu. Ngaho ngwino ngo. Settinga kamera. Ariko Emery, waretse ibintu bya DJ? Kandi kubirinda. Ariko se Emery, uri kuri sérieux? Reba agapfuka. Ngareka nyine ngo. Mpa neza rero. Naze ko udafite digidi, ubu ngubu yakuba yinjiyemo, ariko ngufu nta n'isoni, ngewe mfite umugabo. Emery, ibeshye njye mu matako mugiye ku mayeri, uri amayeri se? Uri chéri wanjye. Reka ntucire amasoro yawe ku kuguru kwanjye. Warunadishije mu kibuno cyawe. Emery, uzongeye gusajya ye ndagukubita. Emery, ntukazajya unyinisha. Emery, nagukubita nkaguha amabere yose y'iwanyu na mama wawe na bene wanyu. Mvaho. Tujya kwikinishiriza hirya, bro. Mvaho Emerine, ntukazajya unyinisha. Nk'uko namwe mubyiyumviye, ni Emeline. Emeline umwe twabonye mu gihe cyashize bavuga yuko The Ben yamukuruye ishanga. Noneho ntabwo yumvikanye mu mashanga cyangwa se mu bitaramo cyangwa se mu biki, ahubwo noneho yumvikanye ari kwikinisha. Naho yikinishanyaga n'abandi bakobwa nk'uko namwe mubyiyumviye. Reka mbabwire ngo videwo irambuye iri imbere gato, niba ushaka videwo irambuye ndende, aka ni agace gatoya nabazaniye, kora subscribe, ukande like kugira duhite tubana, ni mu kanya gatoya cyane rwose.